imiterere kamere y'umuntu cyangwa se bizwi nka kamere muntu ivuga uburyo bwihariye bwo gutekereza kumva cyangwa se kwitwara bishobora kumutandukanya n'abandi bantu. Iyo miterere kamere rero ni igiteranyo cy'uburyo kamere ndetse n'ibidukikije kandi bikiremo ko umuntu akura igakomeza kubihamye mu buzima bwe bwose. Ndabasuje kandi mbaha ikaze ikiganiro cyacu Psychology for Better Life gukurikirana hano kuri M250 TV. Uno munsi wa none rero tugiye kurebera hamwe uko imiterere kamere cyangwa se bizwi nka kamere muntu bigira ingaruka mu buzima bwe bwa buri munsi. Yewe bakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Psychologist by ikaze. Reka turebere hamwe inkomoko y'ijambo imiterere kamere cyangwa se personalite. Ijambo imiterere cyangwa se nyine personalite rikomoka ku ijambo ry'ikilatini ryitwa persona, ryavugaga umwambaro w'abakinnyi b'ikinamico bakoresha mu guhindura imyirondoro yabo cyangwa se mu gukina imyanya itandukanye. Nubwo hari byinshi bivugwa ku miterere y'umuntu, ibyinshi byibanda ku buryo imyitwarire n'ibiranga umuntu bishobora gufasha mu gusobanura ndetse no gutekereza ku myitwarire ye. Reka mbagezeho ibikorwa bigenzura imiterere cyangwa se kamere muntu. Ubwimvu n'amarangamutima. Ibitekerezo n'amarangamutima by'umuntu bifite uruhare rukomeye mu miterere ye. Imyitwarire ihoraho. Imyitwarire kandi y'abantu ikunze kuba ifite ishusho yihariye kandi ikomeza kwigaragaza mu bihe bitandukanye. Ibikorwa by'amarangamutima n'ubuzima bw'umubiri. Nubwo kamere muntu ari ibitekerezo byo mu mutwe, ubushakashatsi bwerekana ko ikomezwa n'uruhare rw'imiterere y'umubiri ndetse n'ibyo umuntu akeneye. Ingaruka ku myitwarire. Kamere muntu ituma umuntu yitwara mu buryo runaka mu bintu bitandukanye, kwigaragaza mu buryo bwinshi. Kamere muntu kandi yigaragaza mu myitwarire, ibitekerezo, amarangamutima ndetse n'imibanire mu buryo butandukanye. Twakubwira tuti ese ubundi kamere muntu zirimo amoko angahe? Kuki abantu bafite kamere zigiye zitandukanye biba bihagaze bite? Hariho ubwoko butandukanye bwa kamere muntu personality. Ubwoko bwa mbere cyangwa se ubwoko A, hariho abantu bahorana intego, kudategereza, guhiganwa, kwibanda ku kazi, gukunda gutsinda, kurakara ndetse no guhangayika. Ubwoko bwa B cyangwa se ubwoko bwa kabiri ni burimo abantu barangwa n'ibi: ufite umutuzo, kwihangana, kwihanganira impinduka, kuba uzi gushyira mu gaciro, kuba uzi guhanga udushya. Ubwoko bwa gatatu cyangwa se ubwoko bwa C ni burimo abantu barangwa n'ibi bikurikira: gushyira mu gaciro, guhora wibaza ku bintu, gukunda gukora ibintu neza cyane, kugorwa no kugaragaza amarangamutima. Ubwoko bwa D cyangwa se ubwoko bwa kane ni burimo abantu barangwa no guhorana impungenge, guhangayika, kuba ufite ibitekerezo bibi, guhunga imibanire, kubura icyizere ndetse yewe no kwiyumvamo agahinda. Ushobora kuba wibajije ngo ute se namenya nte kamere yanjye? Usanzwe abahanga mu by'imitekerereze n'imyitwarire bafite uburyo bapima kamere z'abantu cyangwa se imyitwarire kamere y'abantu. Hari ibizamini rero by'imiterere cyangwa se bya kamere muntu. Mu gusuzuma kamere cyangwa se imiterere y'umuntu hakoreshwa ibizamini bitandukanye byemewe birimo ibizwi nka Minnesota Multiphasic Personality Inventory, Exacto Personality Inventory, Enneagram Typology. Ibi byose ni ibizamini abahanga mu by'imitekerereze bakoresha kugira ngo bapime cyangwa se barebe kamere runaka y'umuntu. Ntabwo mbyinjiyemo cyane, ariko nugana umuganga cyangwa se umuhanga mu by'imitekerereze ushaka ko agufasha kumenya imiterere yawe cyangwa se uko witwara, mbese kamere yawe, harya azakoresha kimwe muri ibi bizambe kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza uwo uriwe, mbese ubashe kumenya kamere yawe. Tudashingiye kuri ibi ngibi ariko, hari uburyo ushobora kumenya kamere yawe ukoresheje ibimenyetso nyine.
hari ibimenyetso bya kamere cyangwa se imiterere ya muntu. Ibyo bimenyetso rero bigaragarira mu yandi moko ya kamere cyangwa se nyine imiterere runaka bitewe n'umuntu wari we. Igice cya mbere nikizwe nka agreeableness, cyangwa se twagendekereza tukaba twabyita ubwiyumvo. Iki gice abantu bakirangwamo barangwa no kwita ku bandi, kumva amarangamutima yabo ndetse no gukunda gufasha abandi. Igice cya kabiri no kuba inyangamugayo, ibyo twakwita consciousness. Iki gice rero abantu bakibarizwamo barangwa no gukunda gukora ibintu neza, gucunga neza amarangamutima yabo ndetse yewe no kugira intego. Igice cya gatatu no kwihutira gushimisha abandi, ibyo twakwita eager to praise. Umuntu ubarizwa muri iki gice arangwa no kuba yihangana, kubatanyuranya ndetse yewe no gushyira mu gaciro. Igice cya kane ni ukuba uwisanzura, extroversion. Umuntu ubarizwa muri iki gice arangwa no kwishimira kuganira, kuba afite amarangamutima akomeye ndetse no gusabana. Igice cya gatanu no kwigunga cyangwa se kutirekura, introversion. Aha ngaha rero umuntu urangwa muri iki gice arangwa no gutuza cyane ndetse no kwibera mu byiyumviro byiwe gusa. Naho igice cya gatandatu ni ukugira impungenge, ibizwi nka neuroticism. Aha muri iki gice rero umuntu ukibarizwa amarangwa no kugira impungenge, kwiyumvamo ibibazo, kugira ubwoba ndetse no kubura umutekano muri we. Igice cya karindwi ari nacyo cya nyuma ni ukuba ufite ibitekerezo bishya, ibizwi nka openness. Aha ngaha umuntu ubarizwa muri iki gice arangwa no gukunda udushya, kwishimira ibintu bishya ndetse no kwisanzura. Ibyo byose ni ibice bishobora kukwereka kamere z'abantu, ibizigize cyangwa se imiterere yazo. Ushobora kwibaza ute se ni izihe ngaruka zo kugira kamere cyangwa se imiterere runaka? Ubushakashatsi mu miterere y'umuntu cyangwa se kamere muntu bushobora gutanga amakuru afatika ku buryo imiterere kamere ikura kandi igahinduka mu buzima bw'umuntu. Ubusanzwe abantu barushaho kwiga ku byerekeye imiterere yabo binyuze mu bizamini bitandukanye, bikabafasha kumenya neza imbaraga zabo, intege nke zabo ndetse n'ibyo bakunda. Gusobanukirwa n'imiterere yawe bishobora kugufasha kumenya neza umwuga ugukwiye, uko wakora neza mu kazi runaka, cyangwa se nyine uburyo bwa Scott Happy bwakubera bwiza. Mbese kumenya neza uburyo bwo kwivuza ukoresheje ibiganiro. Mu gihe uri kuganira n'umuganga uzobereye iby'imitekerereze n'imyitwarire, imiterere kamere cyangwa se kamere muntu ishobora kandi kugira uruhare rukomeye mu buzima bwawe, harimo uburyo witwara mu gihe cy'uburwayi cyangwa se uko wihanganira ibibazo cyangwa se nyine stress nk'uko tugenda tubivuga. Niba wumva ko hari ibibazo by'imiterere biri kukurushya cyangwa se nyine biri kukurusha imbaraga, ni ingenzi cyane kuganira n'umuganga cyangwa se umujyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe. Hari uburyo bwinshi bwafasha nk'inyigisho ndetse no kuvura hifashishijwe imiti n'ibiganiro. Byose biterwa n'aho ugeze cyangwa se n'uko umeze. Bishobora rero gufasha abantu babara n'ibibazo by'imiterere yabo cyangwa se nyine kamere zabo. Ndabibutsa ko natwe tubahuza n'inzobere, ubaye ukeneye kuganira nabo twandikire tugufashe. Aho hasi ushobora kuhabona adresi ushobora kutubonaho, kwaba kuduhamagara cyangwa se kutwandikira kuri WhatsApp ndetse n'ahandi. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, twareberaga hamwe uko kamere cyangwa se imiterere kamere y'umuntu ishobora kugira uruhare cyangwa se ingaruka mu buzima bwe bwa buri munsi. Njyewe bakusanyije kandi babibagezagaho ndi Muhire Psychologist. Niba wadukunze kura like, utwandikire kandi niba hari icyo ushaka kutubwira, hanyuma udufashe gusangiza abandi. Mu gihe utarakora subscribe ugenda uyikoze kugira ngo tujye tubana mu biganiro tubategurira. Naho ubutaha, ciao ciao.